Menya ubusobanuro inkomoko n'imiterere y'abantu bitwa ba Ange. Kuri wifuza kwita umwana wawe Ange, sobanukirwa neza amavu n'amavuko by'iri zina, unamenye n'ubusobanuro bwaryo. Ange ni izina rifite inkomoko muri rindwi y'Ikigereki bisobanura umumarayika cyangwa se intumwa. Ange aratoranya cyane yaba mu guhitamo inshuti cyangwa se guhitamo umukunzi. Akunda amahoro, kubana n'abandi mu bwumvikane, yirinda amakimbirane ndetse n'ikintu cyose cyabasha kubatandukanya. Azi kwiha intego mu buzima, akunda ibintu bikoze neza cyane kandi aragoye kuko ntapfa kunyurwa mu buryo bworoshye. Yita ku nshingano ze kandi agira amarangamutima menshi nubwo adapfa kuyagaragaza inyuma, ndetse ntakunda kuvuga ikibazo yaba afite. Ni umunyakuri kandi akunda abantu ndetse no kubagira inama. Yihagararaho kandi azi gufata imyanzuro ntakuka, kuko kuri we ntaba yumva uburyo undi muntu yamuvuguruza ku cyemezo yafashe yabitekerejeho. Ahorana ibitekerezo bishya, agwa neza, agira urukundo rwinshi kandi akunda gutega amatwi abantu akunda. Mu bwana bwe Ange abatuje cyane, nta marere agira. Akunda ibikinisho, ntiyizera cyane ku buryo ashobora no kwihisha abantu igihe ababonye. Rero ababyeyi baba bagomba kumutoza kwigirira icyizere mu buzima. Ange akunda umukunzi umwitaho cyane. Ni umunyamahane kandi arakara vuba iyo hari ikintu gihungabanyije amarangamutima ye. Akunda umuryango we n'inshuti ze cyane. Abaha igihe gihagije, gusa abashaka ko uko abagenzereza nabo bamwishyura. Imirimo aba yumva yakora ni ibijyanye no kumva abantu no kubagira inama, kwigisha ubugeni, ubuvanganzo n'ibindi. Uwo yari Ange.